Amahoro y'Imana, murakarama, ndabashuhuje, mbifuriza umunsi mwiza, ibihe byiza, ntimugahure n'ikibi, Imana ibarinde ikibi. Nifuje rero kubasangiza uburyo butatu wakoresha ukabona umucyo kandi ntuteze ibibazo, niba ari kanseri y'uruhu, ari ibindi bibazo ushobora kugira mu gihe waba uciye kuri mukorogo dusanzwe tuzi. Kandi ni uburyo nifashishije, ibyo ngiye kuvugira hano ntabwo ari ibintu ntagerageje. Ubwo buryo rero nta bundi, ni ugukora umutobe ugizwe n'ibi bintu bikurikira. Turavuga karoti. Sinzi niba mwarabyumvishije, karoti ni ikintu kizana umuhondo ku mubiri, ugira umuhondo iyo uriye karoti nyinshi, ugira umuhondo. Turavuga na seleri. Seleri ikura amabara ku mubiri, ibibara by'umukara biriya tuba tugira ku mubiri, ibyo bitwa amadobadoba, bivanwaho na seleri. Tugakoresha n'indimu kubera mu buryo bwo koza umubiri no gukesha. Ibyo bintu bitatu rwose birabikora, ugahinduka umuhondo kandi ukagira uruhu rwiza no mu mubiri mo imbere, kubera ubudahangarwa ibyo byose bishobora kukuzanira, ukamererwa neza. Ubikora ute rero? Guteka byica amavitamine, no kuzihekenya nanone biba bifite ibikatsi byinshi umubiri utabasha gukora ako kanya ngo bitungane, ariko wakwifashisha uburyo bw'umutobe ukawutunganya neza, ukawunywa kenshi gashoboka, mu gihe cy'amezi 6 ibisubizo biba biboneka, uba ukeye uko ubishaka, umeze na neza.